Aba baturage bavuga ko kuva hatangira gahunda yo kwandikisha ubutaka ngo ntibigeze bemererwa kubaruza nk'abandi. Uwabigeragezaga ngo yabwirwaga ko atabihabwa ngo kubera ko hari ufungiye icyaha cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Aba bavuga ko byatumye imiryango yabo ihura n'ubukene bukabije, bakifuza ko bahabwa uburenganzira kuri imitungo bakayikenuza, n'uwaba ngo afite ufunze wishyuzwa bikamufasha kubona ubwishyu. Twebwe mu ruhande rumwe hari aho bigenda binatuyobera. Nkanjye afite umugabo ufunze, nta n'ibyangombwa by'ubutaka twemerewe gufata. Icyo kibazo nacyo kirambangamira, byaratuyobeye nk'abantu dufite ibyo bibazo. Ntago tuzi impamvu, ahubwo mwazatubariza niba twebwe tutari Abanyarwanda. Nimba bafunze ntabwo twabirenganiramo twebwe n'imiryango yabo. Ubu rero mama nyine amariye gufungirwa, twagiye ku murenge tujya kubaza ibyangombwa by'ubutaka. Ubwo ushinzwe iby'ubutaka yaratubwiye ati kuvana uwo mubyeyi wanyu akiriho, atubwo ubutaka buracyari ku izina ryiwe. Kugeza rero no muri kano kanya, ubu nta hantu twajya gusaba serivisi wenda cyangwa se ngo tufate gahunda yo kuba twavuga ati agataka ni akanjye, wenda data yarakampaye, reka wenda mbe nanakebaho na gatoya, mbe nakemura ikibazo naba ngize, nta cyangombwa afite. Ubwo urumva ntabwo byankundira, ntibyanashobokera. Icyo twakwifuza nyine ni ukuvuga ngo ni uko mwatubera abavugizi tukabasha kubona ibyangombwa by'ubutaka bw'ababyeyi bacu. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mukura, Ngabo Fidel, hamwe mu ho twasanze abafite iki kibazo mu ntara y'Amajyepfo, yasobanuye inzira bicamo kugira ngo abahuye n'iki kibazo bahabwe uburenganzira ku mitungo yabo. Anasaba abaturage kubagana kugira ngo babibafashemo. Buriya bariya abantu bafunze n'ubundi barafotowe, kuba umuntu ari yarakatiwe akaba ari muri gereza igihe cyo gufotora abantu bafata amarangamuntu nabo barafotowe, bivuze ngo buriya n'amarangamuntu yabo arahari. Hari ushatse nimero ya indangamuntu ntago wayibura. Inama rero tubagira ni uko bagana ikigo cy'igihugu gishinzwe indangamuntu bakabaha iriya nimero y'indangamuntu. Iriya nimero rero iyo ikigo cy'igihugu gishinzwe indangamuntu kitanze, ni ukuyijyana mu biro by'ubutaka ikaba yakoreshwa, noneho bakuzuza ya dosiye yaburaga bakabona ibyangombwa byabo. Zimwe mu ngaruka abaturage bagaragaza ko bahuye nazo nyuma y'uko bangiwe guhabwa ibyangombwa by'imitungo yabo kubera babo bakurikiranyweho ibyaha bya Jenoside yakorewe Abatutsi, harimo ko imwe mu miryango yarahise isenyuka, abana ngo bagatorongera, bamwe mu bagore nabo bakihitiramo kwishakira abandi bagabo, bose babitewe n'uko ngo babonaga ntacyo bagiteze muri iyi miryango. Ibi bikaniyongeraho no gutererana burundu uwaba ufunze, abenshi ngo baba baranakatiwe igifungo cya burundu. Pacifique Ntakirutimana, TV10.